Ubakundwa mutwumva bakumbuye guterana kwera amahirwe masamasa Nizefa ni hagatatu soma 18 Murari kiwe giterane cy'abagorozi itariki 27 ukwa 7 2024 kuri Umenyabihu hepfo ya Mukamira urenga uruganda rw'icyayi Nyabihu bahita kwiguriro katiri bumaso bwawe umuhandura haruye Imana yi herukani vuga isi Satana birana imiso zizahungabana Yesu agarutse Nirandevu y'Uwiteka ku mperuka y'ibihe ngo adusukire umwuka wera mu mvura y'umuhindo n'iyitumba ijya mu byaduka 190 ni mu Rwanda hose abagorozi mwese uburasirazuba kugeza iburengero bwaryo amajyepfo amajyaruguru na Kigali mwese turabashaka umugorozi wese n'abashyitsi birasanzwe muze twicara imbere y'Uwiteka duha umwiteguro ukwiranye n'ijwi rirenga twige twitegeye uburanga bw'iyo misozi n'imibande izigaragiye umusozi kuri bumba mu mafu y'akayaga gatoshye karuhura ubwenge n'umubiri amagara mazima n'umuryango ubuhanuzi ukuri kw'ikigi inzira y'agakiza ku munyabyaha byose biriteguwe cyaza ubwenge Mwami Yesu nshaka kuwawe unyandike mu gitabo cyawe indirimbo nziza za ya mihogo myiza y'abagorozi nazo zirahari nta kuyoba ni kuri bumba mu bagorozi abara mami tabara umanzi ginyo kurini agato kini kukani agani rabo wasize murumuri mubawe Igiterane rusange ni 27 kwa 2024 kizasoza camp meeting amateraniro y'ingando izatangira 21 kwa 2024 ihuje abagorozi bose b'i Rwanda n'abakunda rurema mwese na amateraniro y'ingando amahanga namwe ni karibu mu rwa Gasabo dusangira ibyo byiza kuhageza amaguru na mahirwe abo minaniye namwe ubwo ni kwikoranabuhanga WhatsApp irahari Skype Zoom na YouTube naho tuzaseruka turi kumwe mwese ijuru ryahumuye umanzi muba narwali mundu razi nibye byarangiye bayoboke ni mana mushikame tuza nesherezwa